twavuga ko iryavuzwe noneho ritashye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigeze aho zigaragaza uruhande zibogamiyeho ku bijyanye n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'igitera iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubogamira kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amakuru yamaze kujya hanze nayuko inzego z'ubuyobozi bukuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo buri munsi zigomba guhora zinginga kenshi cyane Gecama Inizi ngo kuba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yakemerera iki gihugu cya Amerika gutangira kubona Coltan ndetse na Cobalt. Ibi rero twavuga ko ari nabyo byatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangira kubogamira cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku bijyanye n'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ntawatinya kuvuga ko kuri ubu ngubu noneho Congo ifite ibyishyira ku meza bituma rero iki gihugu kiyishyigikira. Nibyo rero tugiye kuba turebera hamwe, turaza kugaruka ku bijyanye n'uko umwe mu bayobozi bakuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yabwiye ibiro ntaramakuru Reuters ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivugana buri gihe n'ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Gecama Inizi. Ni mu gihe Washington ngishaka kurushaho kunoza umubano n'iki gihugu ku bijyanye rero nibiva mu butare bwa Coltan n'umuringa kurusha ibindi bihugu ku isi kuko iki gihugu ni nacyo kibifite ku bwinshi n'ubundi. Tugiye kwa rero tubikomozaho. N'ishoramari ry'Abashinwa muri Congo, Zambia n'ahandi muri Afrika ngo hari amabuye y'agaciro akoreshwa mu gukora ibinyabiziga bikoreshwa n'amashanyarazi n'ibindi bikoresho bya elektronike ngo rimaze igihe riteye impungenge Washington. Ni muri urwo rwego rero ngo iki gihugu nacyo cyahisemo gutangira kwiyegereza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nayo iza ku mwanya wa mbere mu kugira ayo mabuye ngo mu rwego rwo kurushaho guhangana n'icyo gihugu cy'Ubushinwa. Ibi rero nanone bikaba bigomba gutuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibogamira cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu bijyanye n'ikibazo gihari cy'umutekano muke ndetse n'umwuka mubi ututumba hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni muri iki cyumweru Joseph Fernandez ni umunyamabanga wungirije wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe iterambere ry'ubukungu, ingufu n'ibidukikije. Mu kiganiro yatanze muri iki cyumweru yavuze ko ibiganiro na Gecama Inizi byibanda ku masezerano yo gutanga amasoko ndetse n'ibirombe bishya cyangwa se indi mishinga iyi sosiyete irimo gutekereza. Yavuze ko ibiganiro biba buri cyumweru mu rwego rwo kugira ngo banoze ibijyanye n'uyu mushinga ku buryo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigomba gutangira kwakira Coltan iturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubufatanye bw'umutekano n'amabuye y'agaciro cyangwa se Mineral Security Partnership, ubufatanye bw'ibihugu byinshi birenga icumi n'umuryango w'ubumwe bw'Iburayi mu gushora imari mu rwego rwo gutanga amasoko ku isi yose ngo bwatangaje amasezerano na Gecama Inizi ndetse n'ikindi kigo cyo mu Buyapani muri Gashyantare. Fernandez yavuze ko ayo masezerano yari umusaruro w'ibyo biganiro ngo bagirana buri cyumweru. Fernandez ati yaba Ubushinwa cyangwa se undi muntu uwo ari we wese, ntabwo ari byiza kugira umuntu umwe uguha buri kintu cyose cyangwa se icyo ari cyo cyose. Fernandez yanze kugira icyo atangaza ku kuba guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishaka kugura imigabane yose cyangwa se igice kinini cya Zambia mu kigo cy'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro cy'Abanyakanada ni Fast Quantum cyangwa se Fast Quantum. Irero Fast Quantum ngo yaba imaze igihe ishakisha ahantu hashya ikura amafaranga ni mu gihe amakimbirane ifitanye na guverinoma ya Panama yafunze kimwe mu birombe byacukurwagamo umuringa ari wo copper by'iyi sosiyete. Umwanzuro rero ngo ni uwuhe bagezeho, nuko Fernandez avuga ko Amerika ikomeje gukorana na Zambia yewe na Congo mu ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro no gushyiraho amabwiriza yo kubugenzura. Nubwo Washington yashyizemo ingufu mu myaka yashize, Amerika ngo iracyari inyuma cyane y'Ubushinwa mu kubona amabuye y'agaciro ku mugabane wa Afurika akenewe kugira ngo hakorwe ibikoresho nka batiri za EV ndetse na solar panels.
Fernandez yavuze ko intego ya Washington ingatari ukwambura Ubushinwa ijambo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Afrika, ahubwo ko ari ugushaka ahandi nayo yayakura no gushishikariza abafatanyabikorwa ba Afrika kuzamura ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ngira ngo rero muriyumvira ko ibiganiro kuri ubu ngubu byaratangiye ndetse biraba buri cyumweru, nibigamije kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagura imigabane myinshi, ni imigabane myinshi bagura mu kigo cy'ibijyanye no gucukura amabuye y'agaciro hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Bica Mines, ku buryo rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zatangira kubona cobalt na copper biturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibyo benshi bahise basesengura nk'impamvu iki gihugu cya Amerika cyahise gitangira guta umurongo kigatangira kubogamira cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku bijyanye n'intambara iri kubera mu burasirazuba ndetse n'umubano ukomeje kugana habi hagati y'iki gihugu cy'abaturanyi n'u Rwanda. Uziko province ya Nord Kivu ni province ya vacation agricole andava imyaka Nyanzare hari ubuhinzi bwinshi cyane, kuvuga Nyanzare ubureba hepfo za Kinyabwitsi, ubureba Gashuga burya yose dependa na Nyanzare, ubureba inyuma za Ihura za Kikuku kamanuka yitwa za Bwaranda, hari hose mirangi heri imyumbati myinshi cyane, buri imyumbati myinshi iribwa Igoma, ibiturutse si Igoma gusa ni Bukavu iva mu karere karere ni ukuva Kibirizi ukazamuka itwa za Katoro hariye Kishishe ukagenda za Bambo ukambuka Kiramo gacano itwa Imaryo ukagenda itwa za Kagando wagaruka inyuma ukajya za Kiringa Rusinga ukamanuka noneho uci inyuma ya Kikuku ahantu na hantu hera cyane ibishyimbo hera amasaka hera ibigori hera imyumbati nduga ngo ni grenier ya ira province. Uzikwara muri Nyiragongo ntibahinga wenda na amashuhariya nibirayi bikeya ariko imyaka iyo surumva iva mu kara karere niba ngo hariya ubwo inventory ihafite ikwa exploiter economic mabara abaturage kubaha amahoro kuko ibyo bahingaga byose byose ni FDLR yabisaruraga. Donc c'est un nouf de soulagement amakuru turi kubona ari kuva hariya bavuga ati abaturage ati inventory ati nimuvanga tuzabakurikira ati wenda on espère que dushobora noneho guhinga tugasarura imyaka tuyisaruriye kubera muri aha ngaha. Icyo ni icyambere niwo mvu wabonye ko bamaze gufata Kibirizi na Kikuku na Nyanzare Rwindi yahise ivamo kuko ntiwasigara Rwindi udafite kontrole ya Kikuku udafite kontrole ya Nyanzare na Kibirizi nibyira Kikuku agiye gufungirwa kuko sindi niba nta na mapu agira nango nibazi no kuyisoma zimbizi kuko lefeko yo gushyira edikota ntabwo warwanira mu kara karere ngo ushyire edikota Rwindi iriya niyo bita sapoloji mu gisirikare iyo ni ntabwo wabahari. Alors noneho babaca bugeri bwa nyuma baba bafashe nanuza na vicumbi hariya kuri kiyaga cya Rwicanzige bita Lac Edouard hariya rero ho directement buriya na Kanyabayonga yarafashwe strategiquement. Donc M23 mu karere imaze gufata navuga ko rucuru yose ubu ngubu basa nkaho bayifite aho batari wenda ni hari ishasha n'inyamirima ariko nta na impact negative bihari kuko niba bagarukiye hari akisharu sasifi inyamirima hirya yaho ni seconde. Donc na kantu gato ni nka pursa imwe isigaye gusa kugira ngo bagire controle yose ya rucuru kote ya Masisi Masisi navuga ko militairement aribo bayikontrole kuko axe zose enye zinjira muri Masisi ntabwo wazijyamo udaciye muri eneo ya M23. Alors muranyumva turakuva neza kwa Masisi. Yes. Masisi basigaje gusa ni Masisi kuri territoire naho Masisi yose presque nord uciye hariya ku Gashuga barayifite daire na ntuza yose ira muhanda wose nibo bawukontrola kugeza Pinga. Alors wazamuka hejuru uri kujya hariya za Bibwe za Mpati hariya hose en soi basa nkaho hose bafite. Donc ahantu batari bagera gusa ni Masisi kuri territoire bavuga ati territoire barayifashe naho igice cyose yaba Oside uturutse hariya za Karuba
ugafata mushaki ukazamuka ari za ntuza za buramo kayinda za rubari nyamitabayo yose ni M23 bwo ufite nyamitabano bango za misegura zifite nubazagahangura zifite za miyanjura zifite donc je peux calculer ko ubu masisi stratégiquement bayi kontrola na yanga 60% 40% sigaye gusa no ko territoire batayifite gusa ariko bayifashe naho handi hose ubwo bahabahikuyemo nana alors côté nyiragongo nyiragongo navuga ko bayifite nayo kuri pulsa 70 kuko ra muhanda hose barawufite kuva ikibumba kugera hari hafi ya Kirimanyoka ntabwo nta bikorwa bindi FARDC yakoreramo nayo iri kwakorana guhashinga za BMO gusheringa gusaza buhumba nahe ariko twahiha nayo ko omwe nibura 80% nyiragongo nayo bayifite kandi muziko ni parti ikomeye cyane nyiragongo ni bira birunga donc muhanda nuriya muhanda gusa ni wavuga ati wahahira territoire nyiragongo ku Bigoma ugaca hari ya Kirimanyoka ugenda kirakibaya cyose ugera ntuza ikibumba alors Kanyabayonga kuba rero uri rwindi buriya nayo ntayihari kuko Kanyabayonga burya iba muri iciyemo ibice bibiri hari Kanyabayonga ya Rucuru hakaba na Kanyabayonga ya Lubero harimo umupaka ariko ntibari kure yayo kandi bizaba ngombwa nayo ko bayifata yari abaturage bari kuhamagara no ku marezo sosio abi mukuye tu nabataka huku bale bamwizi baisha kimbia nibo bonyine bari guhamagara amahodi nyinda ni gucicikanya mu magrupe y'abandandi hariya ati bararembye imisoro babashizeho kuri top kivu urabuze minister harubwo umwumva muranyumva yewe turakumva neza twize abandandi bari gutwaye abandandi bari kohereza amahozi mu magrupe yabo ati M23 nize ati turarambiwe ati batuguye nabi donc nguko ukuntu cartographie meze donc Masisi nuko yiha 60% Rucuru ni nka 99 ni 1% sigaye gusa ni Nyamirima na Shasha ariko nayo yaba muri seconde Nyiragongo c'est presque 60-70% kuko yose ura muhanda nibo bayikontrola ubwo rero ubuso bo bafite ni territoire ikomeye cyane yari saba ko bashingana ibendera n'igihugu bagashiraho n'indirimbo y'igihugu kirangumvise ko na M23 yari yifite hasigaye ubuyobozi